Seven Mountains TV. Oh yes, so munyemerere mbashimire mwese kandi mbifurize kugubwa neza, mbifurize impera nziza z'umwaka, mbifurize kugubwa neza kandi mbifurize umugisha w'Imana, mbifurize impagarike n'ubugingo kandi mbifurize kugubwa neza mwese aho mudukurikiye muherereye. Ndabasuhuje mwese abo mu gihugu cyacu, ndabasuhuje mwese abo hirya no hino ku isi mudukurikirana, ndetse ndabasuhuje mwese abajya batwereka ko turi kumwe, abakoze subscribe kuri Seven Mountains TV. Mukwiriye gushimirwa cyane kandi mukwiriye gukezwa, ndetse mukwiriye gushimirwa rwose kubera ko muri abantu b'agaciro kuri twe kandi muri ab'umugisha kuri twebwe. Rero navuga ngo Imana ibaha umugisha, kandi abashyashya nabo bakigera hano, bakitujoininga cyangwa se baba babonye videwo zacu, so ati ni ubwa mbere ukanzeho ukabona uranzi cyangwa se ukabona ntunanzi, ariko ukumva ukwiriye kunshyigikira, umutima ujya ukwemeza ko ukwiriye kunshyigikira, kubera ko kunshyigikira nta Satani urimo kandi nta badayimoni barimo. So ahubwo ni umugisha kubagira kandi ni byiza ko dushyigikirana, kubera ko mfite slogan hano kuri Seven Mountains TV ivuga ngo "We for people, we are for people", turaba abantu. So rero gushyigikirana ni umuco mwiza, nta n'icyo uba utwaye rega kunyura hano mu masegonda 3, 2, 5, ugakanda kuri subscribe, ukatwihera iyo nkunga cyangwa se ukadushyigikira. Yes, ntacyo biba bitwaye. Umunsi rero nje kwigisha abantu ubugome cyangwa nje kwigisha abantu guhinduka mu mico n'imyifatire yasaga n'aho ari myiza, tukayigiramo ya gisirikare cyangwa se tukayivanamo igisivire cyinshi. So na jyaga nkunda kugira umuco wo kumva ntatambuka ku muntu ntamubajije biti, numva ntatambuka ku muntu ntamubajije ikimwicaje aho nimba yicaye. So ariko aho abantu bahindukiye, abantu babaye babi, abantu babaye abatekamutwe, abantu babaye abajura, abantu babaye abandi bandi. Wowe ukora ikintu uzi ngo urimo uragirira umuntu neza, kumbe wagifitemo izindi nyungu ziri buze no kukugirira nabi. Abantu bahinduye amazina, umuntu arakwaka telefone ngo ahamagareho, ugasanga arayirukankanye. Umuntu umuha lifuti, aturanyishyura twararanye. Umuntu umurangira ahantu ukaba umufatanyacyaha. Umuntu nyine byabaye ibindi bindi. Ufasha umuntu ugahita avuga ati "Wanyishyuwe makeya, zana n'andi yasigaye, none si iyi MoMo wampaye n'iyiki?" So abantu rero dukwiriye guhindura. Surtout ndabwira b'abarokore, bo babizanamo ikirokore cyinshi ngo turimo turera imbuto, babizanamo ikintu cyo kuvuga ngo reka tugirire abantu neza, reka tuberere imbuto, reka tubafashe, reka tubasayidire. Ariko bantu b'Imana, nagira ngo mbabwire ngo ikiremwa muntu cyarahindutse cyane. Ntawe nigisha kutagira neza, nta n'uwo nigisha kugira nabi, nta n'uwo nigisha imico mibi. Ahubwo ndabinginga kugira ngo mushishoze, mube maso, kubera ko ikiremwa muntu cyarahindutse. Bya bindi wakoraga wita kwera imbuto, uyu munsi umuntu abibyaza umusaruro kandi bikakugiraho ingaruka physically, bakaba bagufunga, bakaba bakugira umufatanyacyaha runaka, bakaba bakurega n'ibindi, kandi wowe wabikoze uzi ngo uragirira umuntu neza. Twagiye twumva ingero, umuntu bakamuha lifuti, bakibaza ese ko wavuze kuri buviremo aha hepfo kutarimo kuvamo byagenze gute? Ati "Komeza, ndaviramo imbere, nta kibazo." Wowe ugakomeza ukagenda, waza kugera aho uvira uhagarara, ati "Ese ko ndushaka kugenda utanyishyuye, wandaye hejuru, wanterese n'iki n'iki", ibintu nk'ibyo. "None urashaka kugenda utanyishyuye gute se? None se nageze mu modoka yawe gute?" Ugasanga biraguhama, agahuruza imbaga abantu neza, isoni zikagukora, ukumirwa. Kandi mu by'ukuri out of idea we wari uzi ko urimo uragirira umuntu neza. Umuntu arakwaka telefone ati "Nyine njyewe amayinite anshiranyemo, reka mbaze umuntu nari ntegereje hano aho ageze." Wayimuhereza, ataranaca no mu gutwi akaba yirukankanye. You get it? N'ubundi butekamutwe mwinshi bwinshi. Ngira ngo ejo bundi mwabonaga kuri RIB bavuga ko no mu nsengero byagezemo. Niyo mpamvu babwira ngo barokore mushishoze, mube maso. Mu nsengero bahatwibira telefone, ishyira hasi gato ngo ni abakristo bagenzi bawe n'iki, bakayitwara, amashakoshi bagatwara, mikoro zo ku rusengero barazitwara, amamixer baratwara. Kandi abantu mwari mwabizeye ngo ni abakristo. Umuntu araza akaba mu byuma amezi 6, arimo aratargetinga uburyo aziba ibyo byuma by'aho hantu. Umuntu araza akicara mu rusengero, akajya akigira umukristo, akajya avuga ko afite ibibazo, akajya agira ati abantu bakamurundira amafaranga, bazi ngo barimo barera imbuto, barimo barafasha umuntu, kumva umuntu ni kabutindi yigendera. So mube maso rero, bakozi b'Imana, mwebwe mukora ibintu muzi ko murimo murakora neza. Muri iyi minsi ikiremwamuntu cyarahindutse, muri iyi minsi ikiremwamuntu cyabaye ikindi kindi. Shishoza ibyo ugiye gukora byose, ubanze wibaze uti, ubanze ugishe umutimanama inama, ubaze ibintu mbikore, tubikore cyangwa, kuko akenshi uzasanga ikintu kijya kukubaho kiri bukugireho ingaruka, umutimanama uba waguhannye. Rimwe na rimwe ntubyumve, rimwe na rimwe ukasa naho ubyirengagije, urimo urakorera Imana. Ariko my friend, nagira ngo ibintu byarahindutse, byabaye ibindi bindi. Umuntu ngo agatanga 9 millions, miliyoni 9, ngo bazishyiriye umuntu ngo ugiye kumusengera ngo inyatsi zimuveho. Ariko wa mugani wa Thierry, umuntu ufite miliyoni 9 utanga ngo bagiye kugusengera inyatsi ziveho, ubwo ubundi inyatsi uba uzifite mu by'ukuri cyangwa harimo akantu? Umuntu akakubeshya urukundo, uri umukobwa, uti ndimo ndera imbuto, ukajya umuha amafaranga, ndimo ndera imbuto, aragusaba amafaranga ukamuhereza, ndimo ndera imbuto. Reka mbabwire ngo izi mbuto zisigaye zisharira. Kandi hari icyanditswe cyo muri Bibiliya kivuga ngo ba data bariye ibirura, ibishara, none ibirura, none akanwa kacu niko karimo karasharirirwa. Imbuto tweraga muri iyi minsi, na nyamubwire ngo zabaye izisharira. Ineza urimo uragira cyangwa se kugirira neza abantu urimo urakora muri iyi minsi, ubyitondemo cyane. Navuze abantu b'abarokore cyane kubera ko nibo nyine babivangamo ikirokore cyinshi, ngo barimo barera imbuto, nibo bavuga ngo barimo barakorera Imana, nyuma bikaza kubahindukira imitwaro n'ingoyi batari bubashe kwikuramo. Ariko n'undi muntu uwo ari we wese ufite kugira neza, banza utekereze ngo umuntu ndimo ndagirira neza nta ngaruka biri buze kungiraho, bitewe n'uko abantu barahindutse. Ugira neza bikakubyarira. Mbere baravuga ngo ugira neza ukayisanga imbere, none ugira neza ikakubyarira. Dukwiriye guhindura terme. So rero ntabwo nari bukore ikiganiro kirekire cyane, ahubwo nagira ngo twiganirire, duhanane, kandi mu by'ukuri tugirane inama. Niba ubutekamutwe bwarabaye bwinshi, natwe amakenga abe menshi, natwe kwitekereza kenshi bibe byinshi muri twebwe. Ibaze ikintu ngiye gukora nta ngaruka gishobora kungiraho. Hari akandi kantu: ujya gufotoza indangamuntu yawe cyangwa pasiporo, barangiza bakubwira ngo irapfuye, ugasiga iyo kopi ngo yapfuye, noneho bakazaba ariyo bakoresha mu manyanga. Ejo ukumva barimo baraguhamagara ko hari ibyaha byabaye kandi bifashishije indangamuntu yawe. Ujya wumva abantu bahindura amazina, ujya wumva abantu bafite amazina menshi, bafite amarangamuntu menshi, ugasanga umuntu yafashe irangamuntu yawe ya kopi nyine niyo akoresha, yaragiye ayihinduramo izina n'ifoto, akaba ariyo akoresha, cyangwa se akayikoresha no mu bindi byangombwa by'amafuti, abeshya ati runaka twaraguze, dore ngiyi indangamuntu yaranansinyiye n'iki. Wabihakana ute se kandi uyireba? Ni ukuvuga ngo nujya no gufotoza bakubwira ngo irapfuye, babwira uti mumereze icyo gipfuye, wowe umakinge sure ngo uragitwaye cyangwa uragiciye, wowe urabyiboneye ko gicitse, hanyuma uhave uri safe. You get it? So rero twige uburyo turi bubane n'iyi minsi ikomeye, twige uburyo turi bubeho muri iyi minsi, dusaba gukanura amaso no kuba maso, kugira ngo hatoya aho tutazajya tuzira ibyo tutakoze, tutazajya tuzira ibyo tutazi uko byagenze, bitewe n'amakenga makeya yacu. Mvuze bike cyane nk'ingero, ariko nawe ushobora kongeramo ibindi, cyangwa ushobora nawe kwibaza uti nanjye byagenze gutyo. Nkunda kuvuga ngo mujye muduha muri comment, mutubwire muti byagenze gutya, muduhe ubuhamya kugira ngo abantu bumve ko ibyo tuvuga bibaho. So rero ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi, bakunzi ba Seven Mountains TV, reka mbashimire cyane. Imana ibahe impagarike n'ubugingo. Mbifurije gusoza umwaka wa 2024 neza no kwinjira neza muri 2025, ndetse Imana izabahereyo ibyo mwifuza byose. So ndabashimiye cyane. Saba abantu bashyashya hano kuri YouTube channel yacu kudushyigikira no kuduha subscription, muraba mukoze cyane. Duhe like, duhe comment mu biganiro byacu, ubundi ni akazaza. Soza abantu mukodesha amamodoka, mumenye ngo murayakodesha nande, mumenye ngo uyu ni uwa hehe, si ibyangombwa ansigiye biri original, kuko nabyo byabaye ibindi bindi. So ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha.